irimo mu cyuma cy'amateka mbitsemo ko nigeze kwambara imyenda nayitiriye nyirayo akambwira ati kuri kwikandagira wa izamwe ibyo biri mu cyumba cy'amateka ndagira ngo mbabwire ngo muzirinde kwibagirwa aho Imana yabakuye mu cyumba cy'amateka harimo ko twigeze turibwa n'inzara yahana nakorewe ubukwe hariya banyibye inyama isafuriya y'isosi n'inyama saa tatu z'ijoro bugari buhiye kubera hatari hakorotiriye baca muri ruhuru abanyura mu mabati ibaterura imboga umukozi azanye ubugari ku meza ngira madamu ntumubwira buzane vuba Chantal kutaza n'ubugari bazitwaye mu cyumba cy'amateka twabaye ahantu duteka bagaterura isafuriya ndashimira Imana ahinyeje ikora hari amateka y'ubuzima yagiye ahinduka Imana icyuye Hallelujah! Zaburi ya mirongo icyenda some murongo wa cumi na kabiri Zaburi ya mirongo icyenda murongo wa cumi na kabiri adusome niba mwahabonye bibiliya iravuze ngo utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge ndasubiramo utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge kongereho imigani bice bine birakurikirana na Zaburi imigani bice bine murongo wa makumyabiri na gatatu migani kane makumyabiri na gatatu kadusome imigani bice bine murongo wa makumyabiri na gatatu haravuze ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko ariho iby'ubugingo bikomoka ndasubiramo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko ariho iby'ubugingo bikomoka mwihangane turangirize mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma bice cumi na bibiri murongo wa kabiri cumi na kabiri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma umurongo wa kabiri isezerano rishya ni paji y'ijana na mirongo itandatu na kabiri rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma cumi na kabiri kabiri haravuze ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose amen nitwa Singirankabo Boniface umukristo w'inyarugenge umugabo ndubatse mfite umudamu umwana ariko turi abakristo dukunda Imana itorero rya Katabaro ntabwo ari ubwa mbere si n'ubwa kabiri habwirije nkiri umusore aho ngiriye umugisha wo kugira urugo nagiye ngira ubutumire bwaho ariko kubera ibihe tumazemo iminsi bitoroshye ntabwo nari mperutse nshimye Imana rero kubwa pasiteri Rushema wabonye imitasiyo yo kuza hano agatekereza ko mu bigisha bazasura uyu mudugudu iri torero nanjye ndimo Imana imuha umugisha asanze pasiteri Mushumba Denis nawe ni inshuti yanjye ubonye n'abandi benshi bagiye batandukanye nanyujijemo amaso mu makorali nkajya mbona harimo abonzi n'abo ntazi abonzi nabo nkabona barahindutse babaye beza niba ari ukubera ibihe tumazemo iminsi ariko nanjye nabaye mwiza ni ibintu biri rusange turashimira Imana rero ko aho twari turi ntabwo twigeze tunanuka ntabwo twigeze tugira ibibazo ngo tugondame Imana yabigenje neza bakiriye abashyitsi ariko by'umwihariko ndi kumwe na mwene Data Jean Baptiste umukristo w'inyarugenge inshuti yanjye yumvise ko naje hano yifuza guterana natwe ahaguruka karambura ikiganza ukabara musananye nka kwakira by'umwihariko nk'umuntu wakuraritse Imana iguhereze umugisha n'abandi mwese mwitabira iteraniro Imana ibahe umugisha tugiye kuganira ku ijambo ryitwa umutima ngiye kuvuga hejuru y'umutima muririmbyi aravuze ngo nejejwe n'Imana umutima wanjye ngo ariko n'umuriro w'ijuru urimo nshaka kuza kuvuga ku mbaraga z'umutima muririmbyi w'ijana n'umunani mu ndirimbo zo gushimisha
yaravuze ngo ngende umukristo ngo icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye. None umwanditsi aravuze ngo nabiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Salomo aravuze ngo urinde kuruta ibindi byose birindwa, ngo kubera ko ariho iby'ubugingo bigira bite ikomoka. Umuntu wese uri hano hari kubera ko afite umutima. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwacu moteri yabwo ni umutima. Imodoka kugira ngo igende ni uko harimo moteri. Iriya moteri ntago amaso y'umubiri ayibona. Telefone kugira ngo ikore ibamo icyo ikitwa bateri, ikagira n'akandi bita memoire kandi ikabika ibintu. Biriya bintu birafunitse ntago amaso abibona. Mu muntu nawe harimo umutima, ubitse ibintu byinshi biremereye ariko mu bintu bitse bikomeye. Umwanditsi aravuze ngo ubitse ubugingo, ngo urinde kuruta ibindi byose birindwa, ngo kubera ko ariho iby'ubugingo bigira bite bikomoka. Hari umuhungu warinde aravuga ngo mwami ndategereje gusingira icyo wambwiye, ni kenshi nakumvisha umutima wanjye urakwi. Umutima ubitse ibintu kugera ku rwego hari n'ibyari bikwiye gusohokamo bidafite umumaro. Mu mwanya mutoya ungana n'uwo afite, nshaka kuza kuvuga ibyumba icumi bigize umutima. Umutima ni piyese ntoya ariko urimo icyo bita amashambure n'udushambure, ariko ndavuga ibyumba icumi gusa bigize umutima. Umuntu wese uri mu iteraniro, mu mutima we harimo ibyumba byinshi, ariko mu ibyo byumba byinshi bigize umutima. Ndaza gukora inshamake mvuga ibyumba icumi mu byumba bigize umutima. Amen. Ndaza kurangiza rero ibyo byumba, tugira ibyo dukinga, tugira ibyo dukingura, tugira ibyo dukorera amasuku, kubera ko hari ibyajemo ibintu bitandukanye. Hari ibibitsemo abantu turaza kubasoramo, hari ibibitsemo amadene turaza kugira uko tubigenza. Tubwire Imana ngo dushaka kuduhereza imitima yejejwe. Ntabwo ngo mwishushanye n'abiki gihe, ngo ahubwo mugire imitima itunganye iboneye rwose. Amen. Haleluya. Mu byumba bigize umutima, icyumba cya mbere mu byumba bigize umutima ni icyumba cyitwa icyumba cy'amateka. Icyumba cy'iki? Umuntu wese wicaye aha ngaha afite mize ibitse amateka ye. Murankurikiye? Niyo mpamvu Dawidi yasuye iki cyumba aravuga ngo nibutse iminsi ya kera ngo nkuramburire amaboko, ndagira ngo nkubwire ko amateka yawe. Hari korari ntazi menya ari igisenyi, baravuze ngo njyewe na Yesu dufitanye amateka akomeye, amateka y'urugendo rurerure nagendanye nawe kuva nkivuka kugeza uyu munsi, ntarampemukira. Ashimwe Yesu ahabwa icyubahiro. Bivuze ngo mu cyumba cy'amateka hari ibintu bibitsemo. Ngewe mu cyumba cyanjye cy'amateka, mwa bantu b'Imana mwibitsemo ibintu sinzi uko mushobora kubibabwira. Kize ngo buri wese tumuhereze umwanya tubwire mu cyumba cy'amateka ibintu birimo. Uwanzwe na se, uwanzwe na nyina, uwanzwe n'umugabo, mu cyumba cy'amateka birimo. Hari igihe umuntu akibyukiramo akavuga ati ariko Mana wahinduye amateka. Amen. Amen. Mu cyumba cy'amateka ntimuzibagirwe ko mwaraye ku rutara. Njye naraye ku rutara baziritseho ihene ishikura igiti tugwa munsi y'urutara. Mu cyumba cy'amateka njya mbyibuka nkavuga ntako aho naye ndyama kuri sa umenya ari sa kadreve ndyamaho. Mu cyumba cy'amateka harimo urutara n'igitanda cya ribuyu. Nkurikire mu nyumve. Mu cyumba cy'amateka mbitsemo ko nabaye muri korari 96/7 nambara ikanzu ya mushiki wanjye wankurikiraga. Kwaba turi muri korari tukuririmba abakristo n'abapasiteri batari w'umukobwa waje ino aririmba. Ntabwo nari umukobwa. Mu cyumba cy'amateka birimo. Mu cyumba cy'amateka mbitsemo ko nigeze kwambara imyenda nayitiriye, nyirayo akambwira ati kuri kwikandagira wayizamuye. Ibyo biri mu cyumba cy'amateka. Ndagira ngo mbabwire ngo muzirinde kwibagirwa aho Imana yabakuye. Mu cyumba cy'amateka harimo ko twigeze turibwa n'inzara. Nabibwiye aho twabanye mu rya mbere njye ahantu nakorewe ubukwe hariya banyibye inyama, isafuriya y'isosi n'inyama saa tatu z'ijoro ubugari buhiye, kubera hatari hakorotiriye baca muri ruhuru banyura mu mabati ibaterura imboga. Umukozi azanye ubugari ku meza, mbwira madamu ntumubwira buzane vuba. Chantal ko utazana ubugari, bazitwaye mu cyumba cy'amateka. Twabaye ahantu duteka bagaterura isafuriya. Ndashimira Imana aho igeze zikora. Hari amateka y'ubuzima yagiye ahinduka. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Mu cyumba cy'amateka wibuke ko wanywaga inzoga ntawe ari kuyigukuraho, hari izindi. Ariko Mana se muze kunyumva neza, ndashimira Imana ko mu cyumba cy'amateka. Ubu nanjye nitwa papa runaka, rega nawe amateka yagiye ahinduka. Mujye musura icyumba, hari ubuzima twabayemo batwita ibizina utamenye ibyo ari byo, none icyumba cy'amateka amazina yarahindutse.
Amen. Ako murakumvise mu cyumba cy'amateka. Wambaye ijire, kase nakubeshye inkweto n'umukara, gafuka umuntu n'umukara, ishati n'umukara, bibiliya n'umukara, mu cyumba cy'amateka wasura yuko ijire wajyaga wamba, hari ibintu ariko mana nagushimi. Mu cyumba cy'iki? Icyumba cy'akabiri mu byumba bigize umutima w'umuntu ni icyumba gikomeye cy'igitangaza, icyumba kibikomere. Icyumba cy'iki? Nagira ngo mbatangarize ko mu iteraniro ukuri nta muntu utagifite utarakomerekejwe na se, yakomerekejwe na nyina, yakomerekejwe n'abaturanyi, yakomerekejwe n'abamuyobora, mbega ibikomere dufite aha ngaha biteye ubwoba. Ariko umurindi wa 16 yaramuze ngo umutima ukomeretse, niryo ribukiza, ushonje yawuhaza iruhura. Bantu baradukomerekeje ariko dufite ujya utwomora ibikomere isi yaduteye. Amen. Ko tubyicaranyera ibikomere turabyicaranye isi yagiye idutera, ariko kubera kumenya Imana iki cyumba iyo tugisuye tugenda two ibikomere bigenda byomoka buhoro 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 buhoro. Nanjye ndabifite nimumbane gutya mu ikote birunzemo imbere mu mutima ahantu mutagaragara ibikomere, nkubona imyaka n'aka gasura mfite ibintu by'ibikomere. Yesu we ariko Yesu aransura yagera mu icyo cyumba cy'ibikomere. Kandi mureke mbabwire, nta muntu n'umwe ubyukira mu byumba bibiri, burya umuntu wese yabyutse abyukira mu cyumba kimwe muri ibi. Iyo utabyukiye mu cy'amateka ubyukira mu cy'ibikomere. Umuntu wabyukiye mu cyumba cy'ibikomere rero no gufashwa mu rusengero ubona yaseretse ukavuga ati kudafashwa, icyumba yabyukiyemo ntikimwemerera gufashwa. Wigura abantu rero, umugabo wabyukiye mu cyumba cy'ibikomere ntajya yita umugore sheri, urabona batakwise sheri, ntukazane amatiku. Icyumba umugabo yabyukiyemo nticyemera kuvuga she. Muramwumvishe neza? Cyangwa muravuga ngo ngewe uru rugo rwose uyu muntu ngo hari icyumba umuntu abyukiramo n'umugati ntawe utahane. Icyumba cy'ibikomere, umuntu wabyukiye mu cyumba cy'ibikomere cy'inzara, icyumba cy'ibikomere cy'inzara, uwakibyukiyemo iyo yatashye ubukwe agasanga baruye ararura, kwarura bikavaho bikamumenekaho, mujye mumureka yivura ibikomere. Uyu muntu uko yarura byinshi ntabwo ari we, ni icyumba yabyukiyemo. Abantu baherutse kumugura bavuga ati ariko Boniface nawe kuri status yawe, kuri status yawe ya WhatsApp upostinga ibiryo, ugapostinga umugore, ugapostinga abana. Nabyukiye mu cyumba cyo gupostinga, afite ibyo postinga. Mundeke rero, urashaka iki? Amen. Buri wese mu iri teraniro asura iki cyumba arebe ibyamukomerekeje, abwira Imana ngo Mana ndagushimira ko bigenda bigabanuka. Hari Imana igenda itumara ibikomere isi yagize ite yaduteye. Icyumba cya gatatu mu byumba bigize umutima ni icyumba cyitwa icyo gutsindwa. Kugira gute? Icyumba cyo gutsindwa. Abantu ntibagitsindwa, abantu babaye ibitangaza, babaye abadakorwaho, babaye abadacumura, babaye abamarayika. Ariko iyo umuhanga usura iki cyumba cyitwa gutsindwa, Dawidi yigeze akibyukiramo arangije avuga amagambo akomeye, Imana ngo imurebye iravuga ngo mbonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko ngirane. Kuko iyo wabyukiye mu cyumba cyo gutsindwa wibuka ko hari abohemukiye, kwibuka ko hari abavuze nabi, ukabwira Imana ngo Mana ndatsinzwe, manitse amaboko babarira. Gitumaro rimwe na rimwe usanga amasura yacu akanyaraye, icyumba cyo gutsindwa kwanze kugikingura. Icyumba cya kane ndi gukora rezime kubera ko dufite indi gahunda nyuma y'ahangaha. Icyumba cya kane mu byumba bigize umutima w'umuntu ni icyumba cy'inzozi. Icyumba cy'iki? Cy'inzozi. Buri mukristo wese yarakwiye gutunga iki cyumba akagira inzozi z'ibyo yifuza kugeraho. Ndagira ngo utangarize ko aho utarota wowe kuhagera bizakugora. Ugomba kugira icyumba cy'inzozi, ugatekereza uwo uzaba we, ugatekereza aho uzicara, ugatekereza ibyo uzakora, ugatekereza ibyo uzambara. Izo nzozi ni izawe igihe cyose utagize umwanya. Yosefu yigeze afungura icyo cyumba cy'inzozi ngo abone inyenyeri y'izuba n'ukwezi ngo biza bimwikubita imbere, arababwira ngo narose mujye mufungura iki cyumba murote abo muzabaho, murote uko muzabaho, murote ibyo muzakora. Igihe cyose utagize iyerekwa muri iki cyumba cy'inzozi uhera hasi kubera ko nta ntumbero y'ubuzima ufite. Icyumba cya gatanu ni icyumba cyiza, ni icyumba cyo kuramya. Cyo kugira gute? Kuramya. Dufite imvugo dukoresha zitari zo zizakosoka, kuva baravuga ngo twasenga umugoroba wo kuramya. Nta mugoroba wo kuramya ubaho, imigoroba yose niyo kuramya. Ngo twumva baramye, nta muramye
umuntu wese numuramye ku giti cye kandi impamvu zidutera kuramya zirahari mujye mufungura icyumba kiramye Imana kubera ko hari ibyo yakoze bishobora gutuma tudatereza ko abantu aribo baza kuturamiriza ahubwo twebwe ubwacu dufata umwanya wo kuramya icyumba cya gatandatu ndimo ndiruka murabyumva ko mvuduka ndwana n'amasaha y'ikigali icyumba cya gatandatu ni icyumba cy'ibyishimo icyumba cyiki abantu barasiritse icyumba baragikinze kwishima ni imibare ishime nyine ufite ibigushimisha ndashimishwa n'iki ufungura icyumba cy'umunezero hano abantu n'amarangamutima barahishe kubera agapfukamunwa umenye uwishimye umenye ubabaye imbega haje ariko turabuti andeke nge narahumuyesha mufungura icyumba cy'ibyishimo kubera ko ibintu bidutera kwishima birahari muvuge ngo amen. Icyumba cya karindwi ni icyumba cy'amashimwe ibyishimo n'amashimwe mu bitandukanye iki cyumba cyitwa icyumba cy'amashimwe nabyumvise umuyobozi abivuga mu iteraniro rya mbere nagize umugisha aho bafungura insengero nagize umugisha wo kugenda mu matorero menshi mu turere mu ntara henshi hatandukanye umubare munini w'amatorero maze kugera ngo ngenda nandikaho nagiye amateraniro nabayemo menshi nyuma ya covid menshi nabayemo umwanya wo gushima Imana nta bantu baboneka rwose mu bushakashatsi maze gukora umwanya wo gushima Imana abantu ntibagishima kuki mudashima iki cyumba mwaragifunze niyo mpamvu mubona imigisha itaza mwafunze icyumba cy'amashimwe kandi impamvu zidutera gushima Imana zira madamu yigeze ambwira muri lockdown ya mbere bafunze aravuga ati ariko Imana nayo idusize muri guma mu rugo mu nzu n'abanyakigali dushyiramo yashyiramo abanyacyaro bajya guhinga bakabona ibyo barya ubu two tujya twasotse ntiyari kudodohorera nibura twebwe ntitugume mu nzu ndavuga nti Imana ahubwo ikwiye gushimwa yakoze akantu keza ubu se ko yazana gahunda yo kuguma hanze aho kugira ngo ugume mu nzu gahunda ikaguma hehe ejo bundi ntimwabibonye igoma n'igisenyi nta mutingito waje bakavuga bati gahunda ubuzima aho kugira ngo we mu nzu buri hehe hitamo noneho rero umurumva nta shimwe rihari murumva ntabyo gushimira Imana bihari kamareka mutekereze mugabo mwigisenyi mutingito warakubise ngo aterura televiziyo muri saro arayisohokana kuri abagenzi bati icyo nikiwikoreye ati niyo mbonye hafi erega buriya ukuri ufite ibintu byinshi byo gushima kuba ubyuka byonyine amaboko ukabona arakora watera imigeri ukumva ingingo zose zirakora wakasa mu byo ukabona birakunze ni impamvu zari zikwiye gutuma uzi imbere ye biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuzi imbere Imana dushima nubwo twatunyura mu bigeragezo hari byinshi byatuma dushima tuje shuti dufatanye tubyumve kimwe birakwiye ibibazo byose kwibaza mu mitima Imana ibifite ibiso impamvu zo gushima ziriho amen muri korona twarari mureke mbabwire kuva naba muri korona mbega amafi we Yesu mwami ariko mana uri igitangaza kuki dufite ibintu byo gushimira Imana muri korona mobile money yanjye yakiriye amafaranga ntigeze nakira muri korona nibwo nahaye abantu nanjye ku mafaranga kuri mobile money ibi ni ibiki ariko mana uri igitangaza Imana niyo gushimwa ibihe byose murankurikiye hari abantu bashaka gushima bashyingije bashyingiwe babyaye bubatse amazu ngo nibwo bazana amashimwe ngo abyibushye nananutse niba hari mujye muyazana kumva uko ananutse nyina nabyibuha tuzamenye ko yarananutse muranyumvise Yesu yigeze akiza ababembe icumi aravuga ngo nimugende mwereka abatambyi mushime ibyabaye ababembe icumi yakijije niba murasomye babiri bose baje gutonda umurongo barashima haje bangahe umuteoroji yarabajije ngo abandi icyenda bari barihe bakoze ubushakashatsi baravuga ngo icyenda bari muri twe harimo umwe wavuze ati reka mereze gushima ejo ibi bibembe byagaruka abantu bakancishamo ijisho reka mbanze ndeka bibanze byumemeka harimo n'undi ngo ukirundarunda ngo ukiyegeranya ngo muracyayegeranya ariko azagwira ryari yaguha umugabo ati nzashima yampaye umwana
yaguha umwana ukavuga uti ubwimpaye agahungu reka ndindire we mpaye n'agakobwa nzashimire rimwe yanabyaye ibitsina byombi wabona atari ko se ubu ndashima atari yarangiza kwiga yamara kwiga atereka nzashimire yabonye na mwararunze byanze kuzu mwazanye mugashima imana harimo n'undi waza gushima uvuga ngo se abantu bavuga ngo iki umwabaye VIP ngo amashimwe yanyu ngaha mu mitima mwagiye muza mugakingura icyumba cy'amashimwe mukavuga ibintu imana yakoze 2004 ncuruza ibisheke icyangugu mukadasomwa nigeze njya kurangura ibisheke ahantu bita ku ruganda ujya za nyakabuye manu bari ibisheke 12 nayo biguze kuri senkani byamvunye ibitugu byahetamye ngeze ku cyapa hafi y'ibitari gihundwe nkora n'umukecuru twari duturanye mu mudugudu arandeba hari ukuntu ibisheke byampese umugongo arambwira atari ko mwakagira imana mwene kostazi azafata byaye uyu mwana wikorera ibisheke byavunye umugongo angana atya uyazaba umugabo ndu umugabo mfite umwana w'umukobwa isirashize ndagira ni mwaka nitwa papa Beni Yesu we ibintu byo gushimira imana bira maze imyaka 9 Kigali ntawe ndasaba ideni ntawe ndagira ndambara ndarya ndanywa nubwo wenda ugura umufuka w'umuceri ngewe ngura ikiro ariko twese turya iki umuceri nubwo ugenda n'imodoka yawe mpozaho tapandi ngo twese tugera Kicukiro si ikibazo ni iki mpamvu zo gushimira imana zigize ziteye nubwo imyenda uyigurira muri VIP ngurira kuri marato twese tukambara ariko mana duha imana icyubahiro haleluya icyo gituma umutima wanjye utazatinya na hato azarekura ubugingo bwanjye ngo buzimire burundu ibyo yakoze nibyo biduha ibyiringiro byuzuye yuko n'ibisigaye byose azabikora amaso yacu yabyishe amatwi yacu intambwe zacu yazakuriye kugukorera ushime mami wanjye wowe umenyera ubuzima ukaba ku byawe kubu kandi muzi kuririmba ibyo nkunze ibyo nkunze n'ibyawe nanjye ubwanjye n'uwawe gushima ukingura ibyumba dushime iki kibabuza gushima iki gituma mubyara ntimushime iki gituma mushyingirwa ntimushime iki gituma mwambara ntimushime kera waryaga umuceri ukaza kubwira abantu ati umpera imana icyubahiro urariye umuceri none uba uryo ukagira ngo ni sowa uhinze cyangwa ni nyoko ni imana ifata ku byayo ikaduhereza ikaduha ku byayo ushimwe mwami wongeye umenyera ubuzima ukama ku byawo turya umuceri w'imana ndakungutsa kanako ibyo turya ni iby'Imana sha amazu tubamo nayo Imana n'imyenda twambara ni yande haleluya komana uratwambitse we Yesu we mbega impamvu zo gushima Imana nafashijwe muri Yesu hari ubuzima amen icyumba cy'iki cy'amashimwe ndumva nagitindaho kubera ko ngira ngo amashimwe mfite andusha uburemere ndumva ndusha ibiro
ariko muzi ukuntu naje Kigali nge naviriye mu Nyabugogo washa mfite ishashi y'ubururu iriho karindari inyuma ntazi kimisagara ntazi kimironko kwambuka umuhanda narahagaraga nkabara vuga nti ngiye kubara nti nabone imodoka gatatu none ujya muri zebra ariko mana okoye gushima yesu ari impamvu zo gushima bana babe biga Kigali wondese bya kare ibintu muwa mwigira ugera hano ugasanga wigize umuhatari uburyo waje nawe urabize usuvuka ino aya ejo bundi bikoze tuvuga ibintu nka bibiri dusenga n'abarambira cyamunane cyumba cyamunane mu byumba bigize umutima ni icyumba kimirimo cyumba cyeke cyumba kimirimo cyangwa cy'umumaro abantu bose baragifunze ntibagikora bigize abakozi b'imishinga bigira abakozi ba kampani ariko hari indi mirimo itagaragarira amaso ifite icyumba ibikwamo buri murokore wese yarakwiye gufungura icyumba kimirimo agakora cyangwa umuntu arya wenyine yambara wenyine yanezerwa wenyine icyumba kimirimo mwaragikinze nimukingure ariko umuntu utinyuka akarya umufuka w'umuceri ibiro 50 pe akawumara nta muturanye ahaye n'ikiro kubwo ntabwo babugira mwewe hari za mwazano twabye Nikolase nakaba kabonye harimo akabanga harimo agakize nta karimo nako fungura icyumba kimirimo ukore kuko imirimo yabera kandi ndashimira Imana ko yaduhaye icyumba cy'ikiyemo kimirimo muzi ko turi abakozi rufite imirimo tuzabazwi Pawulo yandikira Efeso yaravuze ngo ntabwo twari mu turi impanuka 2:10 yaravuze ngo ko turi abo yaremye ngo ituremeye imirimo myiza ngo yo muri Kristo Yesu ngo Imana yiteguriye kera ngo kugira ngo tuyigenderemo bivuze ngo ibyo gukora Imana yabiteguye ntabwo ari impanuka akazi tugomba gukora karahari wivuga ngo karabuze kaburiye he mu bantu karabuze ariko ku Mana karahari wa mwana uhe karama agiye ku ishuri wa mwana uhika yagiye ku ishuri wa muntu ugaburi wa muntu muri korona hari umuntu ugeze arya ku nyama cyakiruhereza umuntu mu cyumba kimirimo harakinguka kavuga ati runaka uyu munsi yakoze ubwo rero izazihamagara amazina y'abanyamirimo izina ryawe rizavuga ati runaka hari ikintu ugeze gukora amen amen icyumba cyiki kimirimo mugitekerezeho mukobwa wanjye niwe herutse kwicara ngira ngo niko cyumwe tuve mu materaniro sinya nkunda kwibagirwa arambwira ati ariko papa ati biri umuceri wariye nta Imana yawanditse yarabimbwiye ndabyibuka imyenda wambaye nta Imana yabyanditse ati ariko utuntu duke wagiye uhereza abantu ati Imana yaratwanditse bivuze ngo imirimo dukora hari ahantu yandikwa mureke tuba abakristo b'abanyamirimo ikindi cyumba ni icyumba cy'imbabazi icyumba cy'iki icyumba cy'imbabazi umuntu w'Imana wese agomba gutunga icyo cyumba cy'imbabazi dufite abantu bafite abantu banze kubabarira abo bantu basoremo bari gutuma shambure yuzura basora ubababarire kandi impamvu igutera kubababarira irahari kubera ko twababariwe ibirenze ibyo badukoreye murebye ibintu Imana yatubabariye buri wese mu rwe ruhande hari ibyo abantu bazi hari n'ibyo batazi ariko Imana nyir'umutima imenye ibyumba biwugize icyumba cyawe cy'imbabazi iyi kigezemo ihita ivuga ati ariko runaka yanze gukingura icyumba cy'imbabazi hari n'abantu babana mu rugo ari umugore n'umugabo mu cyumba cy'imbabazi yaranze kumubabarira kandi babana pe kandi baza baririmba bashyiramo kandi bimwe na rimwe usanga n'ibintu bituma abantu batababarira abandi hari utu igiye mu byingo mubashakanyeho usanga harimo utuntu tugenda tubuza abantu gutera imbere turimo two kubabarira nibuka igihe kimwe ngira ngo nari Kacyiru sinzi n'umushumba de nari wari uhaye warasi nibuka neza nari ku mudugudu wa Kinamba hepfo nari kumwe n'umugore witwa Mafubo n'umushumba witwa Alphonse Karangwa cyari giterane cy'abantu cy'abashakanye bakintumiramo bamwe b'icyo giterane bicaza amakupure umugore n'umugabo niko bari bicaye mu icyo giterane bari bateguye noneho nigisha ku magambo 10 akoreshwa mu rugo kubashakanye buriya mu rugo babashakanye hari amagambo 10 akoreshwa ku bantu babana bakundana habamo ijambo rimwe rikunda kubaho mu gitondo ubwira uwo mwararanye ngo mwaramutse mute hari abantu babyuka nk'inka haramutse obara mbega akabyuka yegura telefone uyu muntu nta n'isoni afite umwaka ugashira ubyuka utabwira uwo mwararanye ngo waramutse gute
hakaba irindi jambo rivuga ngo mwambaye neza mwaberewe tugira abantu rwose kuva yashakana n'uwo babanye reka da noneho ndigisha n'iryo terero hari icaye umugore n'umugabo umugore akajya ahindushyirira umugabo kandi bari icaye imbere yanjye akabwira umugabo ati sheri ni wowe babwiye akabivuga cyane nanjye n'iryo jambo ni wowe bari bwiye avuga ni iteraniro ndarige barasakuza mu ati n'iryo jambo ni ukuri wowe bari bwiye amateraniro yarangiye nsanga bantegeye hanze ati mwaduha nimero zanyu za telefoni ndazibaha nabonaga ari abantu bari aho basanzwe kumbi barakomeye mu buryo busanzwe se nabimenya bageze mu rugo Kicukiro inyuma y'akarere mu Kagarama mbona telefoni yampamagaye ndayitaba ati ni ba bantu bagusabye nimero turi ku kinamba murakoze cyane bati ko dushaka kuzaza kutwigisha ya nyigisho mu rugo iwacu niko ntajya nigisha mu ngo atutaje ngo yigishe wabudusenyeye urugo nge warwubatse nk'akagira Imana batuzaboneka ryari reka ndebe ko kuwa mbere utaha ntazaboneka aho utuye ntuye mu cyaha hafi yo kuri ADEPR ati tuzakohereza umushoferi kuwa mbere duhisa ntiyazaza nka saa cyenda zibura mbona telefoni yampamagaye bati duparitse kuri ADEPR twaje kukureba Kicukiro hari umuntu wari utugutumye ndasohoka ngeze ku modoka ije kundeba sanga ni imodoka ya biteye ubwoba ndavuga ntibaranjyanye sinzagaruka ibi ni ibiki bakinguye imodoka ninjiramo bafunga ibirahure mbona ni ibintu bitangaje ngezeyo bakingura urupangu ndinjira ngezemo sanga ni etaje ninjiye mu nzu muri salo nsanga hari intebe z'ibirahure kwicaraho mbanza gukoraho ngo numve ko gikomeye turi ku cyumba cyitwa icy'imbabazi hari abantu babana ariko nijoro ari intambara umuhanda wabona bazokagira mbega parafu mbega amatara mbega amatapi bakuraho ridongo ninge ngo aho bafatira ko kurya amasanga aje z'amoko yose ibiryo byonzi ntazi ibihiye n'ibidahiye ibi bisingo nabyo barabirya ndavuga nti mbega urugo mwakagira Imana mwe dusubira muri sala rero turaganira ngo aravuga ati nta kindi twatumye tuguhamagara burya wavuze ku magambo akoreshwa mu rukundo mu ngo turatsindwa nge n'umugabo twumvikana ko uzagaruka ukadufasha ngaho dufashe kurya nabivuze ku kinamba subiramo barangije umugore aravuga ati mugabo wanjye yari yambwiye ko nuza buri wese azakuregera undi n'undi akakuregera undi uziko abantu bafite ibirego mu ngo zabo bagiye bandika babara umugore wakaba afite ibirego abirega umugabo hari ibyanditse mu mitima hari ibyanditse mu makayi naratangaye uwo munsi sinshobora kuwibagirwa wambereye amateka ngo aravuga ati rero ninjye urabanza kukuregera sheri ubwo nawe araza ko kundegera mbega icyumba kitababarira umugore arambwira ati uyu mugabo kumubona ni umugabo mwiza nta byaha mushinja ariko ndamurega ikosa rimwe gusa uyu mugabo kumubona ntajya tuganiriza mu uru rugo ari njye ari abana ibintu bye ni mashini ni telefone mubaza impamvu atatuganiriza kandi njye ikintu murega ni kimwe afite ijambo yajyaga mbwira tukibana iryo jambo iyo yarimbwiraga nirirwaga se ku munsi ukira nkanabyibuha ni irihe ati mukozi wima utizi iyo yambwiraga ngo mfite amaso nk'ay'inyana mureke mbabwire umugore yaraturitse ararira arambwira ati mumbarize impamvu atakimbwira ko mfite amaso nk'ay'inyana niko mwabagabo mwafunguye ibyumba bivuga ayo magambo niki gituma mukinga ibyumba by'umunezero ati mumbarize ati aya maso urabona ari mabi kandi ujya kumutereta amagambo wavuze umutima wari wuzuye kugera n'aho wavuze ngo umutima wabaye ibishire ngo wabaye amakara none bawumenye mw'amazi ufungure icyumba cy'imbabazi umugore ararira ati ngaho nawe niba hari ibyo ndega nandeke umugabo mbere umwana mwiza aravuga ngo mbere yuko ngira ibyo ndega madamu nabanza mbabarire koko iryo kosa nararikoze afungura icyumba cy'iki cy'imbabazi ubundi abagabo bahanga baravuga ngo nta mugabo ukunda gusaba imbabazi ubundi umugabo yatsinzwe ikizakubwira ko yatsinzwe iyo muteranye amagambo ugaterera amagambo yasabye imbabazi niwumva umugabo akubwira ijambo rivuga ngo tubireke tubyihorere buriya ngo bayamenetse aba yasabye ntakaba atagize avuze ngo tubireke tubyihorere jya uvuga uti mbana duhimbazwe rwose buriya ngo niko basaba imbabazi kaba kabaye tuba twazisabye rwose mugabo uvuga ngo mbabare nacyo yakareka aravuga ngo tubyihorere nuko mu kinyabupfura niko bigenda mu ngo z'abashakanye iki cyumba cy'imbabazi rero umugabo aravuga ati madamu nambabariye umugore ati ndakubabariye atari kujya ubimbwira ko mfite amaso nk'ay'iki ay'inyana kandi ni ijambo ryoroshye kubwira umuntu ngo afite amaso nk'ay'inyana ubuze ntibyarangiye mwagiye mubivuga ariko umugabo aravuga ati nanjye ndashaka kumurega akantu kamwe nimwumve none agashya kabaye muri urwo rugo umugabo aravuga ati nanjye madamu nta kindi murega ariko rero ibintu yavuze nasanze ari byo ngira ngo ni muri ruka niba atari muri Yohana niwe wamwe umurongo uvuga ngo ibyo ushaka ko abantu bakugirira aba ari byo nawe ubagire niba ushaka abantu bagukunda bakunde niba ushaka abantu baguha bahe washaka abantu bagukunda utabakunda tugira abantu
utamenye ukuntu bameze karasa umuntu afite tiko ngo ngengo runaka ngo na nimero nzayisiba ngo ntajye ampamagara wowe uramuhamagara mugabo avuga ati nanye ntakindi ndege umugore wanjye nanye ndamurega akantu kamwe nokuri narasetse nubiyo mbyibutse ni nyine ndaseka yavuze ati ndege umugore wanjye icyo gihe impamvu namubwiraga iyo magambo iyo yatahaga avuye ku kazi yaba yakoreye mu mujyi yaba yagiye mu cyaro buri mugoroba yajyaga azanira irindazi mu gikapu dore ngo uyu mubaze imyaka ibaye ine ntarindazi aherutse kunzanira yesu abo bantu bafite amafaranga bakubaka inganda icumi z'amandazi ariko irindazi ryaje mu gikapu riteje ibibazo mu ngo mugabo aravuga ati dore ngo uyu mubaze mbona umugore arebye hasi mita nkora ubushakashatsi nsanga buriya hari ibintu bigiye gusenya ingo no kumara abantu kandi byoroheje kuko usanga abamama bose abadamu bose nanjye ndamufite bafashe ibintu byose barabibatisa imineke ni iy'abana amandazi ni ay'abana yawurute ni iz'abana imineke ni iy'abana ji ni iz'abana amagi ni aya ubu se mubona twe tuzarya iki mwagiye muduha ebe ntabwo turi abana banyu mujye muduhereza twirire umugore ahise abwira umugabo ati mbabarira afungura icyumba cy'iki ariko ntabwo mushaka gusaba imbabazi mwabaye ibitangaza ntazi bana zidaterana amahembe igihe cyose ubonye uguye mu ikosa bwira uwo mubana umufungurira icyumba cy'imbabazi umubwire uti mbabarira naha mu murimo birahaba mu gitondo nabibonye pasiteri yabikoze hari umuntu waje anafungura icyumba cy'imbabazi wabibonye kandi imbabazi yasabye zirakomeye rero jambo uriya mugabo yavugiye ahangaha natangaye ni igitangaza pasiteri yahise abivuga neza aravuga ati rwose atuma abaye icyaremwe gishya icyumba aragikinguye mu byumba byanyu hakingiyemo ibiki ibiki mwakingiyemo hafunguye ibyumba mukababarira icyanyuma dusenga ni icyumba kibi cyitwa icyumba cy'amaganya icyumba kiriki hega maganya we wambaye ikote ry'igipesi kimwe araganya wambaye ry'ibipesi bibiri araganya ucururiza amateusi araganya ujya dubayi araganya urangurira kwa mutangana araganya utwara vewiti araganya hari umugabo w'ikamugabo inshuti yanjye yarahemukire arahomba ibintu byose arahombahura n'igihombo asigarana vewiti aravuga ati nzajya nyihishamo dufite abantu bafite imodoka bihishamo kandi nanyicaramo basi nyine birangiye ariko amaganya yo muri vewiti igihe kimwe abura esanse kuko mu modoka zinywa iranywa ntayo ngira ariko imana ambwiye ko izampa imodoka ariko niyimpa wenda izampe nka vewiti hari umuntu ugeze kuyintwaramo tugiye gusenga w'inyarugenge vewiti yagira umunyenga ku isi uzi ko ugenda ukagira ngo niri kuva hire vewiti igenda neza uwo mugabo agira ibyago rero amaganya amusanga muri vewiti abura esanse ahamagara mugenzi we badaherukanye aramubwira ati ko ngushaka twahurira i Remera undi atushakira iki ati hari akantu ushaka ko tuvugana kuko yari azi ko ari umukire mugenzi we ati nta kibazo ati twahurira kwa Rando baranywa ati nonese mwene data ushakira iki kwa cumi iminsi tutabonana dore ikintu cyatumye nguhamagara narijeho gusaba esanse esanse byagenze bite tuhurira modoka nyine uri kubona hase bwayi gatoya urushinge rugahagarara nta esanse yo gushyiramo none se byagenze bite ati narahombye niyo yonyine sigaranye none se wayigurishije ati hoya nyihishamo ati nabuze aho nihishanisha muri vewiti ati harya nywa ngahe ati umpaye nka 80 cyangwa iry'ibiri nakuzuza nkamara iminsi wenda nihisha ati nta kibazo ndaguha iry'itanu ati nta kibazo tusaguriye n'ibirayi ndahita ngura n'igitoki nshyiremo shyira umudamu n'abana cyumba cy'amaganya abantu barimo baraganya kibaza n'iki korona itaraza twaraganyaga ahiziye noneho byahumiye ku murari n'uwaguhaga usigaye utinya kumusaba nubwo ati ntimusaba arambwira ko ikibazo twese tugihuje ngo byarahombye ubukungu bwaramanutse amaganya ni yose wabyaye araganya utarabyara araganya ubiwe araganya ukodesha araganya bantu b'imana murumva turabigenza dute aya maganya tugire dute ndashaka ko dusenga tugiye kubwira imana ngo mana turebe umutima wakira ubuzima turimo ibi byumba numva umucuzi muramuzi hari abantu bazi umucuzi hari abantu bazi umucuzi bacura baba ntabwo mubizi muri abantu b'i Kigali bacuzi
numvise mu iteraniro harijwe numvise si kenshi numvijwe ariko iri jambo ndaryumvishe umucuzi agiye gucura imfunguzo hari imfunguzo tugiye guhabwa z'ibyumba zatakaye ndabyumvishe mu iteraniro hariye mvuga nkagira ukuntu numvijwe numvishe umucuzi atwemereye imfunguzo nuko tugiye guhabwa imfunguzo zikingura ibyumba hari bigufuri byaje bingese hari inzugi zamaze kuba buroka zidakinguka ndumva mu iteraniro nyiri mitima uyicura kayimenya wayiremye avuze ko agiye gutanga ifunguzo mu iteraniro rya kabiri turimo katabaro mu nyemerera umuntu wese wumva hari icyumba gifite ikibazo kigomba gukorerwa isuku kigomba gukingurwa ahaguruke buhora tuje yitonze ntagundaza kuba nka kwahuningura byumvute ngo haguruka umuntu wese wumva hari ifunguzo rw'icyumba kenewe mu byumba aguruke mu mwanya we niba ari kimbabazi niba ari buri wese cyumba yumva cyakingurwa n'icyakimwe ahaguruke dusenga Imana Yesu abaherezo umugisha izina rya Yesu ya Ngendo mu Kristo nzahorandiwe uwe byose ngeze ku Ngendo mu Kristo naho naho naterwa n'ibyago n'ibyago tuvuga ngo ngende umukristo ni ikintu ngende icyo ni ikintu icyo gihumuriza kweri si amafaranga si imodoka kinyirageza mushumba deni yagera hano hino agiye kudufasha atubwirira Imana ko imitima yacu ikeneye guhabwa izindi funguzo zagira nzagirinde mo bitavugwa zabona Ah. Zira matisenye mu buryo